ikintu cyanshimishije yewe niciraga hariya nibaza yuko uyu musaza ngendaho Imana Visenti ari we wafungishije data nkaba ntamubona iwacu nkaba muranze ko ari wamufungishije ubwo murumuna wanjye akaba azi ko ari wamufungishije murumuna wanjye nimuhaguruka na mama haguruka n'umudamu wanjye ubu n'umuryango wa Ndagijimana wa bugufi cyane mama we mudamu we murumuna we na mukuru rero tukicara tuzi yuko data bise nuyu ari we wamufungishije akaba amuhejeje mu kasho ubwo nibwo uriya muryango wawe waje kutwigisha natuzi uratwigisha ariko igihe kiragera papa asa kugeramo hagati arandika asaba imbabazi ariko watwigishije amaze gusaba imbabazi yanditse amaze kwandika papa yasabye imbabazi yewe narabwiye mukozi wanjye nti kugira ngo mama abone yuko vesa papa yanditse asaba imbabazi vesa nawe akazimuha tereka noneho yewe mpa fotokopi y'urupapuro yanditse asaba imbabazi noneho ndujyane ndushyire mama na barumuna wanjye mbahamagare noneho barusome baze kureba yuko adafungiwe adafunzwe na Visenti ahubwo afunzwe n'iki n'icyaha cye ubwo urupapuro nararusanye koko ndabareba ndasoma bararusoma papa yandika asaba imbabazi asaba imbabazi Visenti nawe yarantumye yarambwiye ati umva Ndagijimana Visenti wowe genda urebe aho aherereye umubwire ati rwose ryama uruhuke wicare hasi uruhuke imbabazi ndazimuhaye bikuye ku mutima nanjye numva ndishimye cyane birenze azi kumva nishimye cyane birenze ubwo nagize nti mbese mbwira Visenti Visenti ndishimye ko hari imbabazi papa ubikuye ku mutima pe tugiye ku mutima wanjye nk'ababyeyi banjye umuna wanjye umugore wanjye ndagiye mbabwire imvura ni ejo bundi hagasoma nzaza ngukubitira umubyizi Visenti yaje kumbwira ati haroroshye rwose akavura karaguye ati wanyaruka ugasuka ngukubitira umubyizi rwose nagiye nifashishwe ko umurusaba n'abafandimwe rwose ari hano nige nababwiye pe ntabwo ese ni muze hari umuvandimwe wahaye imbabazi papa wangiriye neza rwose azikura ku mutima ndegerana nanjye mwereke urukundo rwanjye mfite yuko iyo umuntu akugiriye neza nawe uyimwitura kandi rwose b'abavandimwe banjye banyitabiriye baje bose none urukundo rwose yagize nagiye kurumwereka kandi byongeye ntabwo ruhagarariye hehe